dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma. Turasoma igice cya mbere umurongo wa 16. Erega ubutumwa bwiza ntibukoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana, guhishurirwa, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako, kuko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Amen. Mbere ya byose dushimiye Imana iduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Turifuza kuganira ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaroma, uhereye ku gice cya mbere kugeza ku gice cya nyuma. Uyu munsi turiga duhereye ku gice cya mbere. Umutwe w'amagambo w'iki cyigisho cy'uyu mwanya ni akamaro k'ubutumwa bwiza. Ndasaba buri muntu wese kugira ngo akingure umutima we yumve amajambo y'Imana tugiye kuganira, kandi amufashe mu buzima bwe. Mbere yuko dukomeza, reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu turaguhimbaje, tugushize hejuru, duciye bugufi. Uri Imana ikomeye iruta byose. Duciye bugufi, tuguha icyubahiro ku byo ukora, tuguha icyubahiro kuko uri Umucunguzi n'Umukiza n'Umuremyi wacu. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana na bene Data. Abazumva iri jambo bose, Mwami, turabasabiye kugira ngo iri jambo rizakize imitima yabo, kandi ubwiza bwawe bukomeze kugaragara hagati mu itorero ryawe. Urakoze, Mwami, kuko ukora ibirenze ibyo dusaba n'ibyo dutekereza, kuko imbaraga zawe ziri zikorera muri twe. Amen. Tugiye kuganira nk'uko twabivuze hejuru y'akamaro k'ubutumwa bwiza. Muri kino gice cya mbere cy'Abaroma Pawulo yandikiye Abaroma, Pawulo yavuze hejuru y'ubutumwa bwiza n'akamaro kabwo. Uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa 17, insanganyamatsiko ihari n'akamaro k'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bufite akamaro gakomeye ku isi cyane kuruta ibindi bintu byose. Nimba hari icyo umuntu cyangwa se inyoko muntu ikeneye kuruta ibindi, ni ukumva ubutumwa bwiza. Kuko ubutumwa bwiza nibwo buhindura umuntu, ni nabwo kandi bumuhuza n'Imana yamuremye. Ubutumwa bwiza n'icyifuzo cy'isi ikeneye. Abantu benshi batekereza ko dukeneye ibintu byinshi, kandi nyine koko turabikeneye, ariko ikibanze mu buryo bw'umwuka icyo umwana w'umuntu akeneye, akeneye ubutumwa bwiza. Kuko ubutumwa bwiza butabayeho, ubutumwa bwiza butavuzwe, umwana w'umuntu atumvise ubutumwa bwiza, ntabwo ashobora kwiyunga n'Imana, ntabwo kandi ashobora no kwiyunga n'abandi bantu, ndetse ubwe nawe ntiyakwimenya uwo ari we, nawe ubwe ashobora no kwiyangiriza. Muri iri jambo rero turavuga amajambo 5 gusa. Tugiye kuvuga impamvu ubutumwa bwiza bufite akamaro ku isi.
ijambo rya mbere impamvu ubutumwa bwiza bufite akamaro nuko Paul yavuze ngo nibwo yahamagariwe ku murongo wa mbere Paul yavuze ngo njyewe Paul imbata ya Yesu Kristo yahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana. Paul yaravuze ngo ubuzima bwe bwose Imana yaramutoranyije kubera ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ni umurimo wa buri muntu wese wakijijwe agomba gukora, agomba kugeza ku isi. Ubuzima bwa Pawulo intumwa, icyo yari yarahamagariwe, icyo Imana yari yaramutoranyirije kwari ukugira ngo avuge ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu yavugaga ngo iwe ni umunyamwenda kuri buri muntu wese, ku Bagiriki, ku Baroma, ku Bayuda, kuri buri muntu wese yumvaga amufitiye umwenda wo kumubwira ubutumwa bwiza. Yaravuze ngo yahindutse bose, yashatse kwishushanya na bose kugira ngo abaronke abagezeho ubutumwa bwiza. Paul yaravuze ngo nabaye umuroma, nageze ku Baroma mpinduka umuroma, nageze ku Mugiriki mpinduka umugiriki, nageze ku Muyuda mpinduka umuyuda, nageze ku muntu ufite amategeko mpinduka nk'ufite amategeko, ngera ku muntu udafite amategeko mpinduka nk'utayafite. Ariko intego ya byose kwari ukugira ngo mugezeho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi akizwe, muronke mbona inyungu, mbona iminyago. Intego ya Pawulo y'ubuzima bwe bwari ubutumwa bwiza, bivuga ngo n'umuntu w'Imana wese intego ye ni ukuvuga ubutumwa ku isi, ni ukuvuga ubutumwa, kuvuga ubutumwa haba mu majambo haba no mu buzima bw'umuntu. Umuntu agomba kuvuga ubutumwa bwiza, ni intego y'ubuzima, ni intego y'ubuzima, ni intego y'abakozi b'Imana. Abakozi b'Imana bagomba kuvuga ubutumwa ibihe byose. Pawulo yigeze kuvuga ngo yewe Pawulo sintekereza ko ubugingo bwanje ari ubw'agaciro. Impamvu yavuze ngo ubugingo bwe si ubw'agaciro, ntabwo bwari ubugingo bw'iteka, ahubwo bwari ubugingo bwa hano ku isi. Ubutumwa bwiza bwarutaga ubuzima bwa Pawulo, bwarutaga imibereho ye ya buri munsi. Akavuga ko n'ubuzima bwe budamutse bwishwe, bukuweho, busitajwe, ntibuhabwa agaciro, bugakubitwa n'ubundi ubuzima bwe bwahuye n'ibibazo byinshi. Hari amajambo nza nsoma ya Pawulo nkumva ateye agahinda gakomeye. Iyavuga ukuntu yaraye imuhengeri, iyavuga ukuntu yakubiswe inkoni akabari inkoni, imibabaro yatejwe na bene wabo kubera ubutumwa bwiza. Igihe cye cyo gupfa kigeze, aravuga ngo ntabwo njyewe ubuzima bwanjye nabusigasira kubera ubutumwa bwiza, ntabwo nabushakira urukingo, ntabwo nabushakira protection, ntabwo nabushakira inyungu kubera ubutumwa bwiza. Icyo nshaka ni ukurangiza umurimo nahamagawe, nahamagariwe ubuntu bw'Imana, n'ukurangiza umurimo wanje nahamagariwe w'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Bari bamubwiye ati Pawulo uraja Yerusalemu, uraja i Roma, uzicwa. Ariko aravuga ngo ndabizi. Ntacyo Pawulo yigeze akenga cyangwa se ahisha abantu kuvuga ukuri mu gihe icyo ari cyo cyose igihe yavugaga ubutumwa arengera inyungu z'ubuzima z'imibereho. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza, impamvu bugira akamaro, bufite imbaraga,
ubutumwa bwiza buri hejuru bufite agaciro karuta ubuzima bw'umuntu busanzwe. Ubuzima bw'umuntu busanzwe buri munsi y'ubutumwa bwiza. Natwe tuvuga ubutumwa bwiza, nawe uvuga ubutumwa bwiza, buri muntu wese uvuga ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bufite agaciro kuruta ubuvuga. Kuko ubwo butumwa bwiza muri bwo burimo ubugingo buruta ubugingo bugaragara bwa hano ku isi. Muri ubwo butumwa bwiza harimo ibyiringiro by'ubugingo, harimo ibyiringiro, hakabamo n'umurage, hakabamo n'ubuzima bw'ejo hazaza. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo yahamagariwe ubwo butumwa bwiza. Ijambo rya kabiri, ubutumwa bwiza bufite akamaro ntabwo ari ubwa none, n'ubwa kera cyane. Yavuze ngo ubwo ubutumwa bwiza ngo yabusezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera. Ubutumwa bwiza tuvuga sinzaduka. Hari abantu bavuga ati ibyo mwahagurukiye, ibyo muvuga ni nzaduka sumwimerere. Ariko Bibiliya yavuze ngo ubwo butumwa bwiza ntabwo ari ubutumwa bwiza bw'abantu, ni ubutumwa bwiza Imana yacishije mu kanwa k'abahanuzi, Imana yasezeranyije kera. Ubu butumwa tubwiriza, ubu butumwa bubwirizwa ku isi, bwiza bw'Imana bufite imbaraga buruta ubuzima bwacu, ntabwo ari nzaduka, ntabwo ari byo twahimze, ntabwo ari ibihimbano. Ubutumwa bwiza ntabwo ari ibihimbano, ahubwo n'ubutumwa Imana yasezeranye yavuze mu kanwa k'abahanuzi no mu byanditswe. Ibyanditswe byabanditse abahanuzi bashorewe n'umwuka wayo. Mu yandi magambo, ubutumwa bwiza bufite inkomoko yo ku Mana, ntabwo ari imitekerereze y'abantu ari bo bose, ahubwo bukomoka ku Mana. Ijambo rya gatatu, ubutumwa bwiza ntibushingiye ku bikorwa byacu, ntabwo bushingiye ku bindi bintu ibyo ari byo zose. Ubutumwa bwiza bushingiye ku bintu bitatu. Ubutumwa bwiza bushingiye kuri Yesu wenyine, ariko bikamuvugaho ibintu bitatu. Ubutumwa bwiza ubwo tubwiriza, ubwo ba Pawulo babwirije, ubwo abahanuzi basezeranye kuva kera, bushingiye kuri Yesu, butangirira kuri Yesu bugaherukira kuri Yesu, buvuga Yesu wari we, icyo nicyo cya mbere buvuga, bukavuga Yesu wari we, bukavuga ko Yesu yabaye umuntu. Niyo mpamvu yavuze ngo bivuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawudi mu buryo bw'umubiri. Ubutumwa bwiza icya mbere ni ubwemera ko Imana mu shusho yayo, niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntiyatekereje yuko urwuhwana n'Imana ari ikintu cyo kugonderwa, ahubwo yisiga ubusa, ntiyakomeza gufata icyubahiro cyayo, ntiyakomeza gufata uko yahoze kera, icyubahiro cyayo gishyira ku ruhande ibumuntu. Ubutumwa bwiza ni ubwemera ko Imana yaremye isi n'ijuru, Imana ibeshejeho bose, yabaye umuntu, itwara akamero k'umwana w'umuntu. Impamvu hari hakenewe umubiri nuko uwo mubiri wagombaga kuba igitambo, hagombaga kuboneka amaraso, hagombaga kuboneka igitambo gitambwa
kandi imbere y'icyo gitambo harimo ubumana bwose. Bibiri tubwira ko Yesu Kristo yatanzwe mu buryo bw'umubiri ariko ari muzima mu buryo bw'umwuka. Ngo umwuka ngo niwe yabwirishije ngo imyuka y'abakera yari mu isi ikuzimu ayizanaho iminyago amaze kwibwiriza ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bushingiye kuri Yesu uwo ari we. Yesu ninde ni Imana yabaye umuntu. Ariko kandi kigaragaza ubumana bwe ni iki? Bibiliya iravuga ngo kandi ngo werekanwe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana. Yesu ni umwana w'umuntu akaba n'umwana w'Imana. Umwana w'Imana bivuga iki? Bivuga ko Yesu ari Imana. Nubuhe bushobozi bwagaragaje ko Yesu ari Imana? Nubuhe ni izihe mbaraga zindenga kamere zagaragaje ko Yesu ari Imana? Nuko yazutse. Gupfa byagaragaje ubumuntu bwe. Gupfa kwagaragaje ko yicishije bugufi yabaye umuntu, yabaye umunyantegeke. Ariko kuzuka kwagaragaje imbaraga ze, kwagaragaje gukomera kwe, kwagaragaje ubumana bwe. Muri uko kuzuka nta uzuka atapfuye. Yesu yabanjije gupfa kandi mu gupfa kwe ntiyapfiriye ibyaha bye. Yesu nta mwenda w'urupfu yari afite. Kuko umuntu yakoze icyaha kandi mu mategeko y'Imana havuga ko uwakoze icyaha agomba gupfa. Iyo uwakoze icyaha aja gupfa ntiyari kuzuka. Ariko Imana ya mu bwenge bwayo no mu buhanga bwayo yashatse upfa adapfa burundu. Ariko Imana mu bumana bwayo ubwayo ihinduka umuntu kubera kuko yari ifite imbaraga z'ubushobozi bwo kudapfa. Ifite imbaraga z'ubumana zihoraho. Imaze kwambara uwo mubiri uba igitambo, habamo amaraso, amaraso ya Yesu kugira ngo atwozeho ibyaha, ariko kandi yongera kuzuka. Kuzuka kwe kukagaragaza kuko ibyaha byahanaguwe, kukagaragaza kuko twababariwe, kukagaragaza igikorwa Yesu yakoze. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza bushingiye kuko Yesu yabaye umuntu, Yesu kandi yari Imana, kandi n'icyo yakoze cyo gupfira ibyaha by'abantu ndetse akazuka kugira ngo imbabazi ziboneke. Ubutumwa bwiza rero ni ubutumwa bushingiye kuri Yesu wenyine, ariko mu majyamba atatu: uwo ari we, nk'umwana w'umuntu wabaye umuntu ndetse akaba n'Imana, ndetse n'umurimo yakoze. Yesu aja kuzuka yazuwe n'imbaraga z'Umwuka Wera, kandi izo mbaraga z'Umwuka Wera nibwo bwari ubumana bwose. Ikintu cya kane, ubutumwa bwiza bwaduhaye, ubutumwa bwiza bwaduhesheje igikundiro. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza butavuzwe nta guhura n'Imana, nta kubasha guhura n'Imana. Ubutumwa bwiza bwaraje ngo bubwirizwe kugira ngo haboneke abumvira Imana babiheshejwe no kwizera. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Bibiliya yavuze ngo niwe waduhesheje igikundiro no kuba intumwa mu izina rye kugira ngo mu mahanga yose habemo abumvira Imana babiheshejwe no kwizera. Ibyo byavuye mu butumwa bwiza. Nimba hariho abantu b'Imana, nimba hariho abantu bizera, nimba hariho abantu bitwa ko ari ab'Imana, babayeho kubera ubutumwa bwiza. Nimba nta butumwa bwiza wabwirijwe ngo ubwizere bushingiye kuri Yesu, ntabwo wigeze ube n'igikundiro, nta nubwo wigeze wumvira Imana. Ni ukuvuga ngo abumvira Imana bumvira Imana babiheshejwe no kwizera ubwo butumwa bwiza. Mu isi hose abitwa ko ari ab'Imana, abitwa ko ari abantu Imana yahamagaye, abitwa ko ari abantu bumvira Imana, n'ababiheshejwe n'ubwo butumwa bwiza
iyo babwumviye bakabwizera. Irindi jambo rikurikiraho, ubutumwa bwiza niyo mbaraga y'Imana ifite yo gukiza abantu. Nta muntu ushobora kwitwa ko yakijijwe adakijijwe n'ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo erega ubutumwa bwiza ntibukoze isoni. Nta muntu ugomba kugira ipfunwe yo kuvuga ubutumwa bwiza bwo kuvuga Yesu, bwo kuvuga nubwo ari ubupfu. Bibiliya iratubwira ngo ijambo ry'umusaraba kubarimboka n'ubupfu, ariko kubakizwa, kubakizwa abantu bo bakizwa. Ubutumwa bwiza n'imbaraga y'Imana n'ubugingo buhoraho. Gupfa kwa Yesu ku musaraba biteye isoni kubivuga mu buzima busanzwe no mu mitekerereze isanzwe, ariko Bibiliya iravuga ngo erega ntibukoze isoni, kuko nibyo byatumye abantu bakizwa. Abo bitwa ko ari ibihangange by'Imana, abo bitwa ko kubapfiriye ubutumwa bwiza intumwa zose, babiheshejwe no kuba barumvise ubutumwa bwiza. Abo twumva kuko ari abakozi b'Imana bakijijwe n'ubutumwa bwiza, kuko n'imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Ni ukuvuga ngo imbaraga y'Imana ikiza abizera n'ubutumwa bwiza. Imbaraga y'Imana ikiza abantu bizera, kandi bizera iki? Ubwo butumwa bwiza bushingiye kuri Yesu wenyine. Uwari we nicyo yakoze. Imbaraga zibakiza ni ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu biri zivuga ngo ntabwo abantu bakizwa batabwirijwe. Ngo se bakizwa gute batabwirijwe ubutumwa bwiza? Nta bundi buryo buhari, nta yindi nzira, nta bundi buryo Imana ishobora gukiza abantu. Nta kundi Imana izabigenza. Ntabwo bikomoka ku muntu, bikomoka ku butumwa bwiza. Niyo mpamvu tugomba kubwishingikirizaho, tukabuvuga mu gitondo na nimugoroba, kuko harimo imbaraga y'Imana ihesha umuntu gukira. Ushaka gukira, nimba ushaka ko abantu bose bakizwa, nimba ushaka ko bene wanyu bakizwa, nimba ushaka kuko nawe ukira, wumva ubutumwa bwiza, ubucire bugufi, wizere, urakizwa. Imana ntikoresha maji, ntikoresha ikindi kintu icyo ari cyo cyose ngo abantu bakire. Imbaraga zayo ziri mu butumwa bwiza. Bibiliya yavuga ngo ihe uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, uwo ari we wese, waba mugufi, waba muremure, waba munini, waba muto muto, waba umuzungu, waba umwirabura, waba umunyafurika, waba umunyaburayi, waba umunyaziya, waba ahantu hariho hose, Imana ikiza abantu gusa binyuze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Nta yindi nzira, nta yindi mbaraga, nta bundi buryo, nta yandi mahitamo. Gukizwa ni ukumva ubutumwa bwiza ukabwizera, nibwo niyo nzira. Bibiliya yavuze ikintu cya nyuma turangirijeho kivuga ngo muri ubwo butumwa bwiza nimo ngo harimo gukiranuka kuva ku Mana. Hariho gukiranuka ku buryo bubiri, hariho gukiranuka kuva ku bantu, hakaba no gukiranuka kuva ku Mana. Gukiranuka kuva ku Mana gukomoka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Uko gukiranuka niko kuzajyana abantu mu ijuru, uko gukiranuka niko kumwimerere kwa orijinali, gukiranuka kw'Imana kuva mu kumva ubutumwa bwiza ukabwizera ubwo butumwa bwiza. Bibiliya yavuze ngo gukiranuka kw'Imana kuva mu butumwa bwiza. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza bufite akamaro. Niyo mpamvu iri jambo twarihisemo tubabwira ngo ubutumwa bwiza bufite akamaro kanini cyane, kuko bituma ugera ku gukiranuka kw'Imana, kandi ku gukiranuka kw'Imana uguheshwa gusa no kwizera ubutumwa bwiza. Nta kindi, kwizera ubutumwa bwiza ugahabwa gukiranuka kw'Imana.
bibiri yavuga ngo uko kwizera niko Aburahamu yari afite nukwa kera iyi ntabwo ari inzaduka ubutumwa bwiza niyo mpamvu twabaza sinzaduka Aburahamu nawe yizeye Imana Imana ibimuhaniriza no gukiranuka hari ijambo riboneka muri Bibiliya inshuro zirenze zitatu rivuga ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera ni ukuvuga ngo gukiranuka kubaho kubera kwizera wizera ubutumwa wizera ijambo wizera icyo Imana yavuze kuko ubutumwa bwiza tuvuga bushingiye kuri Yesu ntabwo ari inzaduka nubwa kera ni Imana yabivuze kuko abantu abawizera bose bazahabwa ubutumwa bazahabwa gukiranuka baziyunga n'Imana bazaba abantu bumvira Imana urashaka kumvira Imana izera ubutumwa bwiza urashaka gukiranuka izera ubutumwa bwiza urashaka ko ubuzima bwawe bugira agaciro izera ubutumwa bwiza urashaka ko ubuzima bwawe bugira icyerekezo itangira ubutumwa bwiza nimba warabuze akazi nimba warabuze n'umurimo icyo ngukangurira nuko ubuzima bwawe wabuha icyerekezo cy'ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza buza kongera agaciro no guha agaciro ubuzima bw'umwana w'umuntu ubuzima bw'umwana w'umuntu bukagira agaciro hano ku isi ndetse bukagira agaciro na nyuma yo kuba kuvano ku isi bene data iki cyigisho cy'akamaro k'ubutumwa bwiza turagisoje tubabwira ngo ubutumwa bwiza burakenewe isi ikeneye ubutumwa bwiza isi ikeneye ubutumwa bwiza abanyedini bakeneye ubutumwa bwiza imijyango ikeneye ubutumwa bwiza twe ubwacu dukeneye kwizera ubwo butumwa bwiza kuko burimo inyungu tutazakura ahandi nta yindi kampani ishobora kuguha gukiranuka nta bundi bwenge n'ubuhanga bwaguha gukiranuka nta kindi cyagukiza usibye ubutumwa bwiza Imana ikugirire neza Imana igufashe nawe ugire umwanzuro wo gukomeza kubwira abantu ubutumwa bwiza nawe utarizera ubutumwa bwiza ubwizere kugira ngo wiyunge n'Imana ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze amen.